mfite ninda rwose igera hiryo nibiki ariko ukabona ari yaburi ibiryo biragenda bimumenekaho nimujya mubibona se nukuvuga ngo abafite inzara yo muri kamere yakimeza nyine mubamo mu maraso yatewe n'ubuzima yanyuzemo niyo mpamvu rero ushaka kuvuga ngo umusifuzi n'impuzamahanga ntiyakwiba ntaho bihura ashobora kwibeshya ashobora kugira amarangamutima reka tubifate muri rumu yo kwibeshya ariko kwibeshya gutuma umusifuzi yisanga na perezida w'ikipe azasifurira bukeye simbibonamo ukwibeshya niho hanyine hari bimenyetso bigenda bituma umuntu akaraswa ahantu atakagombye byanaba cyo twese duhurira nuko sama ari umusifuzi mwiza yari mu rwego mpuzamahanga ariko ntabwo bimwambura nyine bya bindi kuba mwiza kwe nawe ajya byumva ariko fendefe bituma ibintu ntibura urabikora bikazarangira gutya abantu bose bakagenda basa no biguteza imisoko bati gutya bakanakwifuriza ibyo bintu ko byakubaho bikazarangira ugiye nko mu ruhando mpuzamahanga ugakora amabara bibaho tujye muri match rishye tujye muri sam uyu munsi samu aramutse agize wese no kuri match gusa wenda tuvuge muri rusange ariko uyu munsi aramutse agiye wenda akagira nka fopa akora mu marushanwa mpuzamahanga ntitubimwifurize ariko se abikoze abantu bavuga bati he tiyaramenyereye ni ibyo ndi byakamenyero ubwo rero aho hari mu kumanuka rwamagana irarurokotse na Marine yatsinze police ni